Nkuko mubibona turi mu Nzove ku ruganda rwa Skol ahari kubera inama y'inteko rusange y'umuryango wa Rayon Sport. Ni inteko rusange yateguwe mu gihe ikipe yari imaze iminsi ifite ubuyobozi navuga ngo bw'inzibacyuho buyobowe na Ngoga Roger wasigiye ikipe nyuma y'uko Uwayezu Jean Fidèle wari umaze hafi imyaka ine ayobora yeguye. Ni umuyobozi weguye habura iminsi 39 ngo manda ye irangire. Yari yatorewe ku wa 24 ukwakira 2020 mu gihe yeguye ku wa 13 Nzeri 2024. Kuri ubu ngubu rero uyu munsi abanyamuryango ba Rayon Sport bateraniye hano mu Nzove mu nteko rusange yatumijwe na Ngoga Roger nk'uko twari tubigarutseho, ariko wafashijwe n'abahoze bayobora Rayon Sport bamaze kwigarukamo nk'uko twagiye tubigarukaho mu biganiro byacu bitandukanye. Bafashije iyi kipe mu mikino itandatu iheruka ndetse ikanitwara neza yose ikayitsinda. Bafasha abafatanya gutegura iyi nteko rusange ndetse bemeranya ko yabera mu Nzove hano ku ruganda rwa Sport kuko n'umwe muterankunga warwo mukuru ni nawe ndetse cyangwa se uruganda nirwo rwafashije ikipe guhemba ukwezi kumwe mu minsi yashize. Ni ikipe imaze iminsi ifite ibibazo bitandukanye birimo ibyo guhemba, ngira ngo n'umuyobozi mushya uza gutorwa uyu munsi ni nacyo kibazo azaheraho mu gukemura kuko abakinnyi bamaze iminsi badahembwa. Kuva saa mbiri n'igice nibwo abanyamuryango ba Rayon Sport, ni ukuvuga abahagarariye amafani club 46 agize umuryango wa Rayon Sport kugeza kuri uyu munsi ndetse n'abahoze bayoboreye ikipe barimo abaperezida bayo b'icyubahiro bahawe ubutumire kugira ngo bitabire inteko rusange nibwo batangiye kugera hano mu Nzove. Urahagera hari umuryango uri hano barareba niba uri ku rutonde rw'abemerewe kwinjira, basanga uriho bakagufungurira undi muryango ukinjira. Mu gihe waba utariho ntabwo wemerewe kwinjira. Mu gitangazamakuru naryo birumvikana ntabwo riri mu bemerewe kwitabira inteko rusange muri aya masaha, uretse kuza mu gihe mu kiganiro giteganyijwe n'itangazamakuru saa 9 nibwo baraza kuba wemerewe, ubwo nabwo ntabwo wemerewe kwinjira. Kubiza kwigirwa imbere mu nteko rusange ku murongo wa mbere rukwiye ko ikipe ihagaze mu bagabo n'abagore, situasiyo imeze gute, umusaruro umeze gute, imibereho imeze gute, ngo twabigarutseho. Ni ikipe imaze iminsi itari guhemba, ubwo birumvikana ko baza kubireberaho abakinnyi uburyo bari babayeho muri iyi minsi. Bashyirwaga uduhimbaza mushi turenze ku mikino batsindaga, ugasanga hari hagati y'100,000 200,000 ingahe nko ku mukino wa Kiyovu Sport batsinze bitego 4 ku busa. Buri mukinnyi yabonye 240,000 nayo mafaranga bagendaga bifashisha mu buzima bwa buri munsi kugira ngo ubuzima bukomeze. Mu gihe kandi ku murongo wa kabiri w'ibyigwa hari ukuza kureba icyo bita Rayon Sport Limited, ni ukuvuga ngo ni sosiyete bashaka gushinga muri Rayon Sport ikazajya yifashishwa mu buzima bwa buri munsi ku buryo bashobora gukoramo imigabane, umuntu runaka akagiramo imigabane mu rwego rwo gukemura ikibazo cya micro equipe yagiye ihura nacyo. Ari nabyo tugamaze kugarukaho ko ibijyanye n'imibereho muri Rayon Sport bimaze iminsi cyangwa bimaze imyaka bigorana, nibyo ngibyo nabyo biza kugenda bigarukwaho. Icya gatatu hari uguhindura amategeko shingiro y'umuryango Rayon Sport, ni ukuvuga ngo kuri ubu ngubu hari statut Rayon Sport igenderaho. Iyo ngiyo igena ko mu matora hatora abanyamuryango ari bo bemewe ubungubu ni fan club za 46 twabonye zigenda zihinduka kuko izitubahirije ibisabwa zigenda zihagarikwa. Niyo mpamvu zishobora kuba 46 uyu munsi, ejo zikaba 50 cyangwa zikagabanuka, naho ngaho bigenda bitandukanira. Ayo mategeko shingiro byitezwe ko aza guhindurwa, noneho abahoze mu buyobozi nabo bakaba bahabwa ububasha bwo gutora cyangwa se no gutorwa. Noneho niho nibirangira ari bujyeho igice gitegerejwe cyane cyo kuvuga ngo ninde ugomba kuyobora umuryango wa Rayon Sport cyangwa se umuryango wa Rayon Sport mu myaka iri imbere. Mu mazina agarukaho cyane hariho Twagira Yesterday yabaye vice president ku ngoma ya Sadat ariko nyuma za kwegura. Ari kandi Muvunyi Paul yabaye president wa Rayon Sport kugeza mu 2019 ubwo yasimburaga Munyakazi Sadat, nawe aravugwa. Ariko igihari nuko abahoze bayobora Rayon Sport bahurije cyane ku izina Twagira Yesterday. Kubera iki? Kubera ko nk'uko mubyuka ntagaruka mbere bashigiye mu buyobozi bwa Rayon Sport nubwo narimbugarutse ku Gasadat mbere yaho cyangwa se nyuma yaho gato, yari no mubashyizweho muri komite y'inzibacyuho na RGB yungirije Murenzi Abdallah ndetse na Maitre Hirel, nibo bakoze na statut ya Rayon Sport igenderaho ubu ngubu mbere y'uko hatorwa Uwayezu Jean Fidèle. Mu gihe yabatowe uko byari byapanzwe cyangwa uko byari biteguwe nuko yakungirizwa na Muhirwa Prosper, nawe yabaye mu buyobozi bwa Rayon Sport ariko akajya avugwaho ko rimwe n'umuntu ukunda kuba mu ishyamba cyangwa se ugaragaza ko rimwe ntabwo akomeza kumva umurongo abayobora Rayon Sport bagarukaho. Ariko
mu nama zagiye zikorwa n'abahoze mu buyobozi bwa Rayon Sport bari kumwe n'inzego zitandukanye zirimo Minisiteri ya Sport kugira ngo ibibazo bya Rayon Sport bihabwe umurongo muri uku kwezi gushize kwa cumi no mu minsi yakurikiyeho nuko bagomba gufatanyiriza hamwe ibyo gucikamo ibice cyangwa ishyamba muri Rayon Sport bakabishyiraho akadomo. Undi twagarutseho ni Muvunyi Paul. Muvunyi Paul nawe nk'uko twabigarutseho yabaye mu buyobozi bwa Rayon Sport mbere gato ya 2019 cyangwa se kugeza muri 2019 muri Nyakanga ubwo Sadate yatorwaga ndetse niwe afashe ikipe kwegukana shampiyona iheruka muri 2019 2018 bagerana muri kimwe cya kane cya CAF Confederation Cup. Nawe ni umuntu utekerezwaho cyangwa se wifuzwaga abenshi barimo n'abagaruye aba bahoze muri Rayon Sport ndavuga abo bayobozi mu nzego nkuru za sport bavugaga ati nibyo ushobora kugaruka muri Rayon Sport ukayifasha kuyishyira ku murongo n'ibiki ariko we nk'umuntu wanyuze muri byinshi burya iyo wabaye mu bintu ureba ibyo wanyuzemo ukareba ibyiza ibibi wanyuzemo ukagira abenshi twagerageje kuganira bavuze ko atabyumva neza we yumva ko nawe yashyigikira twagira Yesu Tade kubera iki kubera ko yumva ko ashobora gutanga umusanzu we nk'uwahoze muri Rayon Sport nk'umukunzi wa Rayon Sport kugira ngo yongere ikomere ariko atabaye focus. Iki gitekerezo cyangwa se uko abyumva ni nako n'abandi batandukanye barimo Gacinya Chance Denis nabo bari muri uwo murongo abenshi usanga iyo babaye muri sport cyangwa se mu nzego zitandukanye bitewe n'ibyo bagiye bahurira nabyo ndavuga cyane bijyanye na resulta ziba zabonetse ishobora kuba nziza cyangwa mbi ariko burya hari ingaruka bikugiraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi usanga ari byo bituma bamwe bahitamo kuvuga ngo ndaba muri sport ariko ntabwo nshaka ko kuba ari njye uba kugasongera kuko hari byinshi bagenda bahura nabyo ugasanga baragira. Ikindi nanone ni ukuvuga ngo ikindi nanone ni uko ugomba gutorerwa kuyobora Rayon Sport kuri uyu wa gatandatu mu byo yitezweho harimo kuza kureba imikoranire ye n'uruganda rwa Skol izaba imeze gute nkuko mubizi uyu muterankunga mukuru w'ikipe ya Rayon Sport bafitanye amasezerano agomba kurangira mu 2026 yaresimwe mu myaka itatu cyangwa hafi inishize yari afite agaciro gasaga miliyari ariko nanone agomba kurangira birumvikana mu bigomba kurebwaho ni uburyo imikoranire y'izo nzego zombi uruganda rwa Skol n'umuryango Rayon Sport ku buryo ekipi ikomeza kubaho ndetse niba urwo ruganda rwagira n'uruhare muri ya Rayon Sport Limited twasobanuye mu buryo abanyamuryango ba Rayon Sport bazayiguramo imigabane kugira ngo bakomeze bazamure amikoro yayo kuko kugeza kuri ngo sport ni navuga ko imaze guhenda biragoye ko sport wabwa ngo ishingiye kuri kanaka ushyiramo miliyoni zingahe uyu munsi niba ugiye kugura umukinnyi hamuhereke fe ugomba kumuhaho miliyoni 42 ku myaka ibiri biragoye ko wabwa ngo ni kanaka ni Muvunyi cyangwa ndi ugiye kuyatanga nibyo hari abantu bafite amafaranga Umuvunyi afite kampani zikomeye mu Rwanda rw'ibireti n'ibindi Tadeo ni uyobora abacuruzi bo mu gakinjiro ariko burya kuvuga ngo ikipe igiye kwishingira ku muntu umwe usanga bigoye ku buryo bo hagati yabo baricaye murabizi hari inama zakozwe za Juru Park n'ahandi hatandukanye nyinshi zitandukanye zabereye Nyarutarama n'ahandi ziga uburyo bashobora gushaka igisubizo cya Rayon Sport ese yabaho gute ikabaho neza itarangwamo bya bibazo bishingiye ku ishyamba itabamo bya bibazo bishingiye ku mikoro make ku buryo ikipe yakomera ikongera gusubira ku ruhendo nyafurika ikongera kwitabira amashyamba nyafurika igatwara shampiyona igatwara igikombe cy'amahoro ikaba ikipe ikomeye itanga ibyishimo ku bakunzi bayo batari bake mu gihugu nibyo ngibyo nabangarutseho ubwo ibindi turaza kongera kubigarukaho ubwo inema y'inteko rusangira birangiye tumaze kumenya ibyavugiwemo ndetse n'uwatoreye kuyobora umuryango wa Rayon Sport mu buryo budasubirwaho.